Ok, uramutse usanze umugabo wawe hari ukuntu yigenza n'abandi bahungu nkokwe none ibyo bintu byamubaye njyewe rero ndamutse ngusanze uri kumwe n'undi mugabo mugenzi wawe shumi sibye n'intambara yawe n'intambara ya nk'abavutagura nka umva unkubita ngukubita aho kugira ngo usanze uri kumwe n'umuhungu no kugira ngo usanze uri kumwe n'undi mugore unkubita nkubita ubwo byarangira ubwo umwe n'igikomere undi n'igikomere none nsanze ari kumwe n'undi mukobwa mugenzi wanjye navuga noneho wa mukobwa twara ikitabuze munsi na niki twara ibi bivuze usanze ari kumwe n'undi mukobwa nabarekaga twakira kuko ni nabyo kuko ntacyo nabyo kuko n'ubundi ni insara wa mukobwa n'undi azasubirayo ariko umusanganye n'undi mujambo n'undi muhungu yayo byenyine n'ubujiji nakubita bankubita njijuru n'ubujiji ibaze none oya njye amakuru ubwo nari mfite ntabwo yamufatanye n'undi mugore urumva amakuru njye nari mfite yamufatanye n'undi mugore ese kumi ntabwo ari umugore ese wari uzi ko ibyo bintu bibaho ko abagabo babiri bajyamo nari mbizi gusa nyine nanjye nahingutse mu cyumba nsanga ni indaya uwo mugabo kwe ni indaya we aryamana n'abagabo akaryamana n'abagabo arashurashura pe arajarajara abagore hagiyeho n'abagabo adeni sometime ko ugacuruza izo nyanya n'ibyo bituma uratanga wese ku muhanda ese amaherezo mbese ibyo bintu ubona byagufasha ugatunga umwana wawe biragoye none se aho ngiye ikintu nibaza iyo mbonye ayo magana abiri byibuze urugero nka ku cyayi cy'ijana umwana wanjye ntibazi akajya ngiye nyirwa yicwa mbona ko ari umukene sajya mbabara umukandira akanyenga abagabo ndabwira abagabo nkabwira n'abagore icyo kintu ndi kubabwira si byo kubera iki ubuzi yuko wishimanye n'umuntu mukishimana mu buriri mukishimana mu kurya mukishimana mu gusohoka mu kure kwambara kubera iki iyo ufashe umwana ukamutera inda rwa rusoro gute urwanga gute ubasha kwanga umwana ndabwira umugabo ndabwira umusore gute wihakana umwana ari wowe wamubyaye ari wowe wamuteye intanga zikajyamo uragize ukamwihakana bwira abakobwa wa mukobwa mbabarira wicunge umukobwa niwe ndi kubwira umugabo azagushuka azakujyana ahantu heza azakugurira mu modoka azaguha iryo gare kuko niryo afite azaguha ayo mandazi ariko wa mukobwa we wicunge umenye ngo ese uyu muntu uri kungurira iyi samake uyu muntu uri kumpereza aya mandazi ni iki kintu amezeho ubundi ni icyo ashaka ese ubu ari kubima kuko ankunze ese ibintu mama atigeze angurira gutuye ngo ari kujya kubima nawe ubwawe ugira ubwenge ibintu nawe ubwawe utihaye uri kwambara amapantaro buri munsi uri guhindura amayige buri munsi kandi uri umunyeshuri uri kujya ku ishuri ukazipakira muri bagi ati kugira ngo nuva ku ishuri ubisubizemo waba uri kugenda ukabipakira ese uba wibaza ko bizavamo iki uri kwikuza ukiri mutoya ese bari abagabo bakubona ubwo rero bizavamo ibibazo bakagutereraho reka nongere ngo yikaze kuri Afrimedia Rwanda wakoze subscribe nawe turabikora nicyo genera ako kanya guys we do a comment like share sibyo nyuma hari n'ikintu wabona wadufasha turakwakira ntarebe uyu munsi turi kumwe n'umubyeyi hano umubyeyi umwana wamwita umubyeyi kamerama umwana wamwita umubyeyi ni umubyeyi tuge mfite kamerama ni umukobwa ubuse nawe tukwita umwana tukwita umubyeyi w'umwana nyine isura yawe igaragara ko ari umwana utatubeshye ufite imyaka ingana utatubeshye ufite imyaka cumi n'umunani umwana wamubyaye ufite imyaka ingana nari mfite imyaka cumi n'irindwi kuko umutipe ari aba ari hejuru cyane umutipe nyine mani yari amukiye bya danje yaguye mu kiye gute dore twarahuye nyine gutya tumaze guhura nyine turaryamana aba ni inda wowe banza umbwire amazina dutangire ubundi amazina yawe nyakuri ni inda
Amazina yanjye nitwa Ange. Eh Ange. Ange ni muntu ki abayeho gute? Ange. Ni muri ne umwana, urabona ko nyine ndu umwana mutoyi. Ariko kuba ndu umwana mutoyi mfite imyaka 18. Urabona ko nabyaye ndi mutoyi nyine ubwo ndu umubyeyi mwana niko nabivuga. Ari umuntu uri nyuma ya kamera kwijujuta. Tony. Tony. Gwin. Tony, Tony. Gwino, gwino. Gwino mu kiganiro narive. Cyo kiri kombabaza. Gwino, gwino, gwino. Muzana gatebe. Eh? Uko ari kiganiro cyangwa nago ngire kugikora. Icara hano Tony. Tony wato bari ukatujoining. Guys, Tony yari kwijujuta inyuma ya kamera sibyo. Eh, tugeza amahirwe dukore ahantu hari umuntu y'umubuke. Bravo. Meze neza mama. Meze neza. Umwana se kwamuzanya hano byagenze gute? Byakaze. Umwana kuki wamuzanya hano? Ah, ni kubera iki? Uyu mwana rero mubona se yaramunanye. Papa we. Kunde buri umwana mwiza ushimishije amugutana gute koko? Fasha gato. Nanye nyine yabonye abandi bodore. None se Nese muri make tutaragera aho hantu ubundi ufite imyaka ingahe niba atari ibanga ese watangiye kuryamana n'abagabo ryari kuko urabona ko ufite tayari warabyaye ubundi nyirizina watangiye kuryamana n'abagabo igihe kingana gute nibwo ubitangiye waryamanye n'umugabo ahita gute bimeze gute mu ncaho cyo tutaragera aho ngaho nyirizina nibwo nayo mbitangiye ariko nyine warigaga se wavuye nyine ndashaka ngo ugende gacyo tubwire ukuntu byatangiye niba waravuye mu ishuri uhe n'umuso kuko uri umwana muto nk'ubu banatuwe twagukoresheje baduhana ariko ikiza nuko wenda iyi mfura muri kumwe meze gute wari uri mu ishuri umugabo yagusanze gutyo yagufashe ku ngufu wakoraga hano mbabarira uhe ubuhamya badukurikiye ukuntu byatangiye kuko iyo uhaye abantu ubuhamya badukurikiye nabo birabafasha ko abantu baba bari mu bwo buzima ko gusohoka mu byarabananiye yego ukuntu byatangiye twari nayimviye ku ishuri duhurira mu nzira maze guhura mu nzira arambwira ati se kona kuri kundi yanje ntabwo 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 Quand on a un coup de coude, tout comme à cause de la maison, tu as un coup de coude. Ou un sushi, ma dite, ou un doka, ou un arif. Je suis un peu plus de temps. Ariko guhita tujye turyamana. Eh ako kanya mwese muryamana. Yesu ako profita ko kanya. Tukigera aho ngo. N'umunaniro nicyo vuye ku ishuri. Na bage n'amakayi byose nanifuye. Ntabwo wibutse gukoresha agakinyirizo ntabwo wibutse kugira ikintu wavuga ngo ndirinda we nawe nasira kubwiye ngo araguha amafaranga ku buryo uhita wihutira guhita umuha niki yarakubwiye ataraguha. Ok yarambwiye ati wowe buri gitondo nzajya nkugera ku ishuri nguhe n'amafaranga ukeneye yose nabo uzongera kujya urya ibyo byo ku ishuri nzajya nguhe amafaranga ujye kubigura abagabo ko numva barakaye mbese ibyo byakwijeje byose yarabikoze none kimwe yakoze icyo gihe byararangiye ubwo murabirabaye twarabikoze tumaze kubikora turataha nyine tuzirikana agataha maze gutaha songanye njya ku ishuri nyine buri cyumweru gutyo ariko icyo kimwe namaze njya ku ishuri ntabwo namubonaga nuko nyine hashize icyumweru numva nagiye kugira isereri nagiye kumera nabi ndangije mba ngeze mu rugo ndabivuga maje kubivuga mama aranuka maje kunuka ongeje ijwi ho gatoya maje kunuka
wabwira umubyeyi kuvuye kubikora cyangwa inda yatangiye kumenya ko twita yavuze ngo yageze seriere n'agaseme kandi ababyeyi batangiye kubona izo bari banukira n'umugore uri kuwanukira ako ngiye nayo kuko gishe kabari babaje ko twumvira inkuru naye mubwiye numva yuko ari Mariya rwaje utazi iby'inda ko byajemo ukuri twageze gutyo n'ibintu batabwiye ati tugende kwa muganga n'umuntu ugiye kwivuza Mariya asanga ndatwite aga wabimbwiye turi inyuma ya kamera ngiye nkagira ngo nibyo kugira ariko ego ariko ukuntu nabonye ubabaye ukuntu nabonye ufite agahinda nibi none ikintu cyambabaje n'uburyo kimama wa yahise kwirukana muvire mu rugo ako ababyeyi bundi bamwumva bimeze bite none se ufata umwana wawe ubona katwite sibyo ugahita umwirukana ubundi ababyeyi bundi mama mfite ikihe kibazo ni kibazo hanyuma se komeza tubwire reka tugenda ashaka kumva mukecuru wa kimara kumva katwite byahise bigenda bite ni uko nyine aramwirukana ko aribyo yahise amwiruka nyine akimara kumva ko nyine tutari kwa muganga nta nubwo yigeze yongera kunyikoza sinigeze kumubona ko nari mwiza gusa yabaje kubona ibizamini akimara kubibona uwahita agenda akimara kugenda si yabwiye abaganga ati umukobwa nanjye akimara mukecuru wawe ariko kumwirukana umuhungu ukimubwira ko utwite we yavuze ngo iki umuhungu nyimubwira ko utwite yahise ambwira ati singiterinda mu mujyi ubwo iki singiterinda mu mujyi ngenda ubwo abahungu bara kandi yari amaje no kukuviyora kandi niwe muhungu w'icyamanyo na muganga niyo mpamvu nanze gushyiraho kamera cyage nanze gushyiraho kamera nabonaga afite agahinda ubwo yewe shimange birambabaje mani nta muntu bitababaza yo yanganisha none ibaza uburyo yamubwiye we nyine nawo nubundi agari ya sinago historia nyine ndagira ngo twumve kugira ngo ava kwa muganga ukuntu yinjiriye mu buzima bwe nyine ko umubyeyi yari amaze kumwanga na n'umugabo amwanze nyine ibyo byararangiye wese ujya mu buhe buzima we yahise ajya muri ghetto nibwo wa mugabo n'ubundi yakomeje kumukurikirana uri koze umuntu wifitiye agahinda ibibazo nibwo wa mugabo byarangiye amukurikiranye muri ghetto sasa muri ghetto niho noneho byabereye ibibazo noneho mwageze muri abana yageze baza kubana bageze aho barabana cyane ku mwana abagabo mwana ukira abana babi koko none komeza tubwire mwageze muri abana utagenze kujya bitadukomeza agenda uca mu ncama cye nyine wihuta nyuma nyine twageze aho turabana tumaze kubana mu rugo nyine bizwi ko abantu nyine aho bantu ko arangije nkajya mbona nijoro aratashye akagira nyine akamu yagiye mu kazi nta kibazo yamara kujya mu kazi nijoro yataha agatahana undi mugore yaratahaga agatahana undi mugore akiri hano mu kazi bakajya mu cyumba yamara kujya mu cyumba nyine wowe uri he ko bajya aho ngaho muri salo najya mu cyumba bakanyirukana bakankubita wigeze kutubwira ngo bigeze no kujya kugufungira mu cyumba bakoze yazanye abandi bakoze ndetse mugore ngo yajyaga azana abagore babiri we bakamukingira mu cyumba none uburyo iki ngiki ntibura cyankomerekeje tubwi ubonye azanye abagore babiri none wenda umwe waramwihangana urumva ntacyo bazanye babiri urumva ko ako nyine azanye babiri yuko nta kintu wabona ukora ahubwo urumva ko igisigaye ari ukwipfira ariko nyine narihangana ako njye uri kumbwira iyo nkuru mwahita ntekereza nk'umugabo mubonye ngiye guca nkamubona azitoni
Urateganya kuvuga ati reka umwana wanje mwereke papa we reka umwana wanje mbahuze bimeze gute ibyo ni ntago umva ko wabikora muri wowe umva nawe nakubwira nakubwira ko ntuzamumuhe setu saju ntazamumuhe anje ni iki wabwira abanyarwanda muri rusange bakurikira Afrimed Rwanda abo abakobwa bishora mu nzira z'ubusambanyi bahubukira abahungu ariko se tutarajya ngo anje ubundi ni nk'igiciro mugabo yagukoreye cyakubabaje n'uko uburyo ushobora kukibuka ugahita nyine na n'ubu kababara n'ikintu yagukoreye mu buzima bwawe utazigera wibagirwa ikintu kibi yankoreye twakoze twishimye nyuma ingaruka zivuyemo akazihakana nyuma yo kuzihakana akanyereka yuko nta n'icyose kirabikora n'umunsi umwe wari akajya nyine ari bwajya muri abo bagore n'abagabo hano kaba baje n'akabagabo bagenzi be ubuzima ni danje Tony reka duhere kuri Tony tubwire tugana ku musozo igihe cyo gukurikira icyo nababwira nyine ndabwira abagabo nkakira icyo ndi kubabwira si byo kubera iki ubuzi yuko wishimanye n'umuntu mukishimana mu buriri mukishimana mu kurya mukishimana mu gusohoka mu kure kwambara kubera iki iyo ufashe umwana ukamutera inda rwa rusoro guturwanga gute ubasha kwanga umwana ndabwira umugabo ndabwira umusore gute wihakana umwana ari wowe wamubyaye ari wowe wamuteye intanga zikajyamo uragize ukamwihakana ni iki kibazo ngiye bafite reka wongo ngo iyo bareka wongo asubira atera inda jya bavuye mu rwereka wongo
gute waje umenya yuko uwo mwana ari umuziranenge uwo mwana ntagabizi sibyo uwo mwana ntago ari we wabyishyizemo ku buryo ki ashiduka nawe yaje ntago ari we nta ruhare na ruke yarabifitemo ni gute mutakaza agaciro k'abagore banyu yaba umuntu batakaza uwo muntu yaba nk'umu mama ukuntu yabaye ano kuntu yimereye sagahinda k'umugabo yamuteye yasubwo mwabagabo mwakisubiyeho koko umuntu w'umugabo ufite imirizi igenda irereta ufite ibitunguru bibiri impande n'impande uri umugabo wuzuye ukagira ubujiji nk'ubwo ngubwo bisubireho ikindi nabwira abakobwa wa mukobwa mbabarwa wicunge umukobwa niwe ndi kubwira umugabo azagushuka azakujyana ahantu heza azakugurira mu modoka azaguha iryo gare kuko niryo afite azaguha ayo mandazi ariko wa mukobwa wicunge umenye ngo ese uyu muntu uri kungurira iyi samake uyu muntu uri kumpereza aya mandazi ni iki kinameze umuntu ni icyo ashaka ese ubu ari kubima kuko ankunze ese ibintu mama atigeze angurira gutuye ngo ari kujya kubima nawe ubwawe ugira ubwenge ibintu nawe ubwawe utihaye uri kwambara amapantaro buri munsi uri guhindura amayige buri munsi kandi uri umunyeshuri uri kujya ku ishuri ukazipakira muri bag ati kugira ngo nuva ku ishuri ubisubizemo waba uri kugenda ukabipakira ese uba wibaza ko bizava mu iki uri kwikuza ukiri mutoya ese bari abagabo bakubona ubwo rero bizava mu ibibazo bakagutereraho abantu b'abagabo ukuntu barakaye bagucunga egoko ubona umwana rwose yambaye amaplante yambaye neza ukagira ngo ni umuntu mukuru ngo ni umukobwa bizahe kumbi ni umwana nyaboneka rero mwicunge mumenye ukuntu mugomba kwitwara mugire indangagaciro mugire discipline ibyo kugenda ngo muri mu miti mwashyushye mwashyushye ibyo bivamo ibibazo kandi dore ikintu bibera bibi uwo muhungu nagutera inda nyoko umwe wagukundaga birirwa kujyana muri tedemiri birirwa gusohokana buri hamwe azahita kwanga uri gufungira mu cyumba ukamara imyaka akugaburira umushyitsi yaza ntumenye ko n'umushyitsi yageze kuko bameze ababyeyi b'ubu uyu mukobwa yaramukojeje isoni nyine namwe rero mugerageze mwiyiteho mwicunge ikintu gihari ngiye rwose ndakanda akanyenyeri ese kankubwira uramutse usanze umugabo wawe hari ukuntu yigenza n'abandi bahungu njyewe rero ndamutse ngusanze uri kumwe n'undi mugabo mugenzi wawe shumi sibye ni intambara yawe ni intambara ya nk'abavutagura umva unkubita ngukubita aho kugira ngo usange uri kumwe n'umuhungu no kugira ngo usange uri kumwe n'undi mugore unkubita nkubita ubwo byarangira ubwo umwe ni igikomere undi ni igikomere noneho nsanze ari kumwe n'undi mukobwa mugenzi wanjye navuga noneho wa mukobwa we twara ikitabuze munsi na niki twa ibi bivuze usanze ari kumwe n'undi mukobwa nabarekaga twa kuko ni nabyo kuko ntacyo nabyo kuko n'ubundi ni insara wa mukobwa n'undi azasubirayo ariko umusanganye n'undi muja n'undi muhungu yayo bye nyine n'ubujiji hapfumwe nakubita bankubita njiju n'ubujiji aha anje wihangane nyine bibaho abantu babaye inyamaswa gihe wisabira abakuru cya Afrimedia Rwanda bagira babwire bajijuke abantu bagiye mu yese ego nk'aba mama nkawe abana bakiri bato ni ingaruka mbi cyane abakobwa bashyira mu mashuri ndabizi ko iyo ubundi ageze mu myaka 18 aba afite icyo bita ubushyuhe ageze muri adoresi aba afite n'ubushyuhe rero ni hahandi ufite uri kubonana na wa mugabo utazi ngo umugabo se ni iki kuko utaramenya ikiboko uko kimeze ubwo nyine akaba gukoreye akazi dore n'ikindi kindi kandi kandi iki kintu yasaba yakisabira n'umugabo rigakurura Fumax ntabwo yakisabira n'umugabo ubwo nyine aba afite iyerekwa Fumax umuhe kamera mwe ntarebe uriya mujama urumva byabona kandi njye shari njye gushakira umugabo Sajo nta mugore afite aya marira ari kurira njye njye gushakira umuhe kamera mwe njye cyaka kamera mwe aba bose batabarabeshye bano bose ratarabaye ngiye kumushakira umugabo zatese ni utari umuhehezi nawe ni umuhehezi uzahitamo rata umugabo uzajonjora umukarani ubusi wamufata uzajonjora ushaka umugabo umeze ute tubwire
gutumaye mukara ushaka kumugaba abakenerega babona amafaranga barakora abamotari ariko mukara nashaka kugwe byinshi urashaka umwana izagumeza te basi uturuko umugabo nyine tuzi reka ivugire afite amafaranga ari mu rugero atari menshi ubwo yasogeze mu rugata atazi gukora gahunda It's a little bit of a kandi urabona ko nkawe ni gucuruza inyanya cyuzi biki wavamo umukozi uhamye sibyo wavamo umukozi uzi gukora cyangwa byakunda bagushinge hariya business runaka yakora sibyo batakubona gutya waracupi imisatsi yaragize nta utagira ngo ntago yamenya gukora yamenya gukora wa mugawe niba uri tayari uri tayari ufite iyereko niba ufite iyereko nafatirewe ikindi nayo ngiye gukora nkato ni ngiye kumushakira umugabo muzajya kubona nimutaza vuba mwebwe yenza mushakira umugabo kandi muzajya gukora mubone bazane umugabo bari akanyenyeri wavuze uragakanda uruka aha gihe cyo isabira kuri abakurikira Free Media Rwanda eh bimeze bite se bwo kandi rakanyenyeri bagufasha fasha de bagufasha ubwabo bw'amasengesho Zamikoro, Jos, Chishobo. Jos, Nayo. Mesalites. Okay. Reka tugushimire wakomeje gukurikira Afri Media Rwanda wakoze subscribe na utarabikora. Eh, na Fani, na Fani. Reka ndisuruze umuntu wita Fani. Imagana bibi. TV desa 50. TV desa 50. Eh, mubwire ko wowe ukora subscribe, like, share, comment. Tuban, tan, kwa tan, jenis na joto 15 ibisanzwe. Bye bye, ciao. Ciao.